isi irakomeza guhinduka uko bwije n'uko bukeye. Haravuka indwara z'ibyorezo zitahoze ku isi. Ibi byose bikiyongera ku muwa z'intambara, kugwirwa n'ibituruka mu isanzure, kurangira ku isi none, ejo cyangwa se ejo bundi. Iyi ni Kisong TV naho ikiganiro nimenya nibi. Yavutse tariki ya 3 Kanama 1964 ahazwi nka Mpumalanga mu gace ka Ainmelo muri Afurika y'Epfo. Yatabarutse tariki ya 18 Ukwakira mu 2007 i Rosettenville. Ubu umubiri we ukaba ukinguye ahantu hitwa Newcastle mu ntara ya KwaZulu Natal. Nyina amubyara niwe wamwise Lucky, bivuga umunyamahirwe. Iri zina rikaba ryaraturutse nini ku bihe bitoroshye by'uburwayi bukomeye Lucky Dube yanyuzemo nyuma y'amezi make avutse. Ariko televiziyo ya CNN yo ivuga ko Lucky byaturutse ahanini ku kuvuka kwe mu buryo bugoranye cyane, ko ngo yavutse inda ivuyemo itagejeje igihe gusa akaza kubaho. Lucky Dube burya ngo bikaba bivuga byonyine bikaba bivuga imparage cyangwa se zebra. Akaba yarakuze arerwa n'umubyeyi umwe gusa. Dube yari afite barumuna be babiri aribo Taddy na Patrick, kandi bose bamaze igihe kimwe baba kwa mukecuru wabo cyangwa se kwa nyirakuru wabo, cyane ko ari wabahaye uburere bw'abana ndetse bumwe b'abana bakiri batoya. Atangiye gukura yatangiye akora akazi ko gutunganya mu busitani, ariko nyuma aza kujya ku ishuri. Agezeyo nibwo yatangiye kujya muri korali, ariko aza kubivamo ashinga itsinda rye ry'abaririmbyi n'abacuranzi bise Skyway Band. Yatangiye kwiyumvamo kuzaba umurasta akiri mu ishuri, cyane ko yatangiye kuririmba reggae ubwo abishishikarizwaga n'uwari ushinzwe gutunganya amajwi sound engineer witwaga Dave Sego. Icyo gihe yari agiye gusohora album ya 5. Lucky Dube kandi ngo yahisemo gutunganyirizwa umuziki we muri Lucky Dube ngo yahisemo gutangira gucuranga reggae kubera urukundo yakundaga indirimbo za Bob Marley, Peter Tosh na Jimmy Cliff. Akumva no akoresheje reggae yakoresha uburyo bwiza bwo gutanga message mu kurwanya akarengane, byaba ari byiza cyane kuko akarengane kari gakaze muri icyo gihe. Dube ku myaka 18 ubwo yigaga mu mashuri yisumbuye yategerezaga ko ibiruhuko bigera akajya gukoresha indirimbo ze za mbere. Icyo gihe yakoranaga n'itsinda ryitwa The Love Brothers, niryo ryamufashije kugera kuri album ye ya mbere yise Lucky Dube and the Super Soul mu mwaka wa 1982, ari nayo yatumye afatwa nk'umuhanzi umwe. Album ye ya mbere irimo reggae yasohotse mu mwaka wa 1984, ikaba yaritwaga Rasta Never Die. Ubwo nibwo itakunzwe cyane kubera ko icyo gihe ubutegetsi bw'ivangura bwategekaga Afurika y'Epfo bwashakaga kumva ikintu cyose cyavugaga nabi, ndetse bwabujije abantu kuyicuruza ndetse no kuyigura, cyane ko yari irimo ubutumwa burwanya ivangura, gusa leta itabyiyumvamo. Lucky Dube ntigeze acika intege, cyane ko muri 1985 yasohoye indi album yise Think About the Children. Irakundwa cyane ndetse ituma bicyamamare hirya no hino ku isi, yewe n'iwabo. Nyuma Lucky Dube yakomeje gukora ndetse kandi yinjiza amafaranga, ari nako agenda akora ibitaramo hirya no hino ku isi. Album nka Prisoner, House of Exile and Victim zarakunzwe ndetse bidasanzwe, si ugukundwa karahava. Mu 1995 yasohoye album yise Trinity, nayo si ugukundwa, ikundwa nk'iza mbere. Uyu muhanzi kandi mu ndirimbo ze zavangaga ubutumwa bw'umwe, kwihanganira, gufashanya ndetse no gukundana, byose akabishikira amagambo aboneye kandi atera umuntu umutima ndetse agatuma ubitekerezaho, yewe ugakora igikorwa cya nyacyo kubera amagambo avuye mu ndirimbo za Lucky Dube. Ni Lucky Dube koko. Yari afite abaririmbyi b'abahanga ndetse n'abacuranzi mu buryo bushishikaje, cyane ko iyo wumvaga yewe utifuzaga kuva ahantu Lucky Dube ari gutaramira, ndetse hano yakoreye amakonseri hirya no hino ku isi. Mu ndirimbo ze kandi Lucky Dube yagiye arangwa no kwibanda mu bihe bidasanzwe ndetse n'ubuzima budasanzwe yanyuzemo akiri muto mu gihugu cye. Uyu Lucky Dube mu ndirimbo ze wasangaga yibanda ku buzima bwe bwa kera akiri muto ndetse n'imibereho yanyuzemo, yewe akibanda kuri Afurika, tutibagiwe igihugu cye cya Afurika y'Epfo cyamubyaye. Yakundaga kwibanda cyane cyane ku buzima bwa politike, imibanire y'abantu ndetse n'ubuzima bw'ikiremwamuntu. Akenshi yabaga ashaka kurwanya ivangura rishingiye ku bwoko, ku ruhu ndetse no guheza abandi, ndetse agahamagarira abantu kugira ubumwe hagati yabo.
indirimbo zagiye zigurwa ndetse na za album ze zagiye zigurwa. Indirimbo zigize album ya mbere Dube ngo ntiyigeze aziyandikira uretse album zindi zakurikiye iya mbere. Kuri album nka Rasters Never Die yasohotse mu mwaka w'1984 niyo yatangiriye uruhare runini ku itegurwa ndetse n'itunganya ry'izo album. Dube watabarutse ku myaka 43 gusa yari amaze kubaka izina mu muziki w'injyana ya reggae. Yagiye yegukana ibihembo bikomeye bya muzika ku rwego rwa Afurika ndetse no ku rwego rw'isi yose nka Ghana Music Awards yahawe mu mwaka w'1996 ndetse nk'umuhanzi mpuzamahanga w'umwaka ndetse n'icya World Music Award de Monte Carlo n'icya Serious Reggae Business yahawe nk'umuhanzi ufite album yagurishijwe neza ndetse n'ibindi. Lucky Dube yari yarubashywe mu rwego rw'abahanzi b'ikirangirire nka Peter Gabriel, Sneed and Oxnard, Michael Jackson, Seal, Ziggy Marley, Celine Dion, Sting ndetse n'abandi. Uyu Lucky Dube burya ngo umwe mu bahanzi b'icyamamare cyangwa se b'ibirangirire basuye u Rwanda, cyane ko Lucky Dube yagiye agaragaza urukundo ndetse no guha agaciro ikiremwa muntu cyane cyane. Lucky Dube yagiye agaragaza gukunda ndetse no guha agaciro ikiremwa muntu bitari ibyo mu ndirimbo gusa ahubwo no mu buzima bwe busanzwe, kuko yababazwaga cyane n'akarengane abantu bagirira abandi. Ubwo yasuraga u Rwanda akigera ku rwibutso rushyingwemo inzirakarengane za Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali ku Gisozi, yasohotse atabasha kuvugana n'itangazamakuru kubera ikiniga cyari kimuzengereje cyinshi cyane, ahubwo yahise asuka amarira ndetse kwihangana biramunanira kubera uburyo yari abonye inzirakarengane zishwemo. Aho ni mu Rwanda, ni i Kigali. Lucky Dube yakoreye ibitaramo bitandukanye mu gihugu cy'u Rwanda birimo na Fresh Pad ndetse n'ibindi yakoraga mu buryo bw'umwimerere adakoresheje sete cyangwa se playback. Lucky Dube yavugaga ko yemera Imana imwe Dieu gusa ndetse ku bamuzi neza ntiyanywaga itabi ndetse n'ibindi bisindisha. Yubaha imyemerere ye ndetse n'iyemerere y'abandi ku giti cyabo, ndetse yakundaga kuvuga ati niba ndi umurasta nkumva ko kugira imisatsi itendera dreadlocks, kunywa urumogi cyangwa gusinda mu by'ukuri ntabwo byaba uburasta gusa, ahubwo ndi umurasta kuko mfite imyemerere ikwiye. Lucky Dube yakundaga kuvuga ati ndi umurasta niba mfite imyemerere yanjye ku giti cyanjye, ndetse kandi kugira imisatsi itendera dreadlocks, kunywa urumogi cyangwa gusinda mu by'ukuri ntabwo naba ndi umurasta, ndetse ndi umurasta niba mfite imyemerere ikwiye. Mbega uwo nkwiye kuba we utunganye. Umva imyemerere ya Lucky Dube. Ese nawe ntiwabigenza gutyo? Lucky Dube ntiyakundaga guhuza cyane cyane n'abatwa ko basenga cyangwa se bavuga ko ari abakristu yewe n'abayisilamu gusa bagashyigikira ibikorwa by'ihohoterwa ndetse n'iterabwoba. Yakundaga bidasubirwaho umuhanzi w'injyana ya reggae Bob Marley, ndetse ari nabwo yajyaga kuririmba kuri stage agahera ku ndirimbo ze nka One Love ndetse n'izindi. Lucky Dube yishwe arashwe, bivuga ko bamwishe bashaka kwiba imodoka yari atwaye, cyane ko ngo ari mu modoka zihenze cyane muri icyo gihe. Yahitanywe n'abagizi ba nabi ndetse yicirwa mu maso y'abana be babiri, umwe w'umukobwa wari ufite imyaka 15 n'umuhungu wari ufite imyaka 16. Lucky Dube yaje gushyingurwa hari ubushyo bwe hafi y'agace ka Newcastle. Kuva ubwo abanditsi batandukanye niko kwandika kuri Lucky Dube nyakwigendera. Polisi ya Afurika y'Epfo ivuga ko umwe mu bamurashe yakomokaga muri Nigeria, ndetse 5 bakekwaho urupfu rwa Lucky Dube ndetse barafashwe, 5 baza guhamwa n'icyaha bakatirwa burundu. Lucky Dube yapfuye ari umukristu ndetse ataranywa itabi cyangwa inzoga kugira ngo abere urugero abana be. Lucky Dube yapfuye mu mwaka wa 2007 ubwo yiteguraga kuzaperforminga mu gitaramo cyo gufungura igikombe cy'isi cya 2010 muri South Africa. Urupfu rwa Lucky Dube rwahungabanyije benshi, barimo abayobozi bakomeye nka Themba Mbeki wari umukuru w'igihugu cya Afurika y'Epfo, abamikazi batandukanye, abahanzi ndetse n'abandi. Mu gihugu hose hahise hatangazwa ko igihugu kirimo mu bikorwa by'iterabwoba biri gukorwa umusubirizo umunsi ku wundi nyuma y'urupfu rwa Lucky Dube. Umuhanzi nka Gramps Morgan yahise akora indirimbo yamuhimbe yise Always and Forever, bishatse kuvuga ngo buri gihe ndetse n'iteka ryose. Umwe mu bakobwa be witwa Nkule Dube, ubu nawe ni umuhanzi mu njyana ya reggae ndetse w'icyamamare nka se. Uyu Lucky Dube twabahitiyemo zimwe mu ndirimbo yagiye akora ndetse n'amarubumu atandukanye.
harimo iyitwa Rengane Ngeyatu yakoze mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na rimwe, harimo n'iyitwa Kudala Ngikunsenga yakoze mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kabiri, hari iyitwa Kukuwe yakozwe mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatatu, Abatakati yakozwe mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kane, Rastas Never Die yakozwe mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kane, Think About the Children yakoze mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatanu. Harimo n'iyitwa Help My Crap Slave, iyi yayikoze mu kimwe magana cyenda mirongo inani na karindwi, Together as One yakoze mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'umunani, Prisoner mu cya magana cyenda mirongo inani n'icyenda, Capture Live yakozwe mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda, House of Exile yamenyekanye cyane ndetse iranagurishwa yakozwe mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na rimwe, Victims iyi mu kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatatu, ndetse na Trinity yakozwe mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatanu, ndetse n'izindi zigiye dutandukanye. Gusa nawe ushobora kugira uruhare muri iki kiganiro nk'uko twabagejejeho amateka ya Lucky Dube, twakugezaho n'amateka y'undi muhanzi cyangwa se ikindi cyamamare wifuza. Icyo ukora nta kindi, urajya muri comments wandika ubutumwa bugufi hanyuma ubwoherereze. Ndi Kaberuka Celestin, naho ubutaha.